mu mpfu baduhitishijemo zigera muri enye twaje guhitamo urupfu rwo kunywa umuti witwa tiyoda ntago mbizi niba abanyakigali bari bumenye ariko wumve ko ari umuti wica bakoreshaga uburyo muri izo mpfu zose imihoro impiri n'uwo muti waricaga baravuga bati uyu muti ni wo wica neza twumva yuko ari wo wica neza turawufata twari bane bashiki banjye babiri na murumuna wanjye bameze kwa kundi bavuye mu cyobo bahita bambwira ngo ngosha tubona nyina umuntu aravuze ati nimuze ati namwe mwiyandikishije tugiye kubona tubona hari abandi bana bari inyuma n'abandi benshi tugiye kubona tubona tubaye nk'abana bageraga nko mu ijana turangije umuntu numva umuntu aravuze numva umuntu avuze ikintu cyo kwica sinacyumva neza ariko numva ko tugiye gupfa hanyuma ubwo umuntu wambonye yari umuntu w'inshuti ya papa wabaye inshuti ya papa ahita ambwira ngo yongo shango ngo urakirukanka ndashaka kukugirira neza atuzi ko murumuna wawe maze kumuha umuntu maze kumubonera uburyo butuma gikabwayi niho abantu bajyaga cyane hanyuma ahita ambwira ati nawe ngo nongujyane bakujyane ngenda nzi ko ngiye kabwayi kumbe kubera ko yari inshuti ya papa yanze kwica yanze kutwica akaduha abantu uwo murumuna wanjye bamutemye atanze amafaranga 200 noneho ngiye njyanye njyewe tugezeyo arambwira ngo gumaha ngo nze nkubwire ngo hari umuntu tugiye kuvugana njye ngira ngo ni umuntu bagiye kuvugana koko nta kindi kintu ntekereza kumbe yagiye kuvugana wa undi wishe murumuna wanjye bagiye kunegosiya ibiciro hanyuma mugenda aho mbona abantu baje baragwiriye benshi bamwe barira bavuga ibintu bitandukanye njye nibwira ko abo bantu ahubwo ari bo bangirira nabi mpitamvuga ati reka nkurikire wa muntu aho agiye haciye mwegere kugira ngo batanyica bano bantu ngiye kugera nk'ahari nsanga bananiranywe ibiciro na wa muntu arimo kumubwira ati uri urama 300 ati uri urama 300 iboye ati nawe ndaguha 200 ati numva baracirikanye nyine numva ati uri niho namenye yuko bamuciyemo ibice nyine numva byose barimo kubivuga bamunaze no muri iyo toilette yari iraho ndanyije mburaho njya ndavuga ati uyu mugabo mureba yari muto nawe icyo gihe ariko yambereye umuntu ntashobora kubasobanurira yambereye tante yambereye mama yambereye igisobanuro ntashobora kubabwira yakundaga kunyicaza akambwira ngo icara ngo uhane ndi nyogosenge akangira inama akambwira ngo umwana w'umukobwa yitwara atya urumva nari ntaramenya imana ariko nari mfite principe ivuga ngo sinziyandarika sinzigira ikirara batazavuga ngo akana kagasasira kasigaye kabaye ikirara mu kuza kwa mama hari harimo umumama umwe abaramubonye noneho mama baramwanjamye batangira kumukubita kwa kugenda hakurya kwanjye ba bana bose baza bamusanze mama batangira kumukubita ndi kubireba baramukubita bamukubita bari bafite impiri n'imihoro baramukubita amaze kunegekara agwa yunamye akubita inda hasi none kuko yari amaze gucika intege bahita bazana ibuye rinini cyane ano mabuye bubakisha bari mukubita hano ahita yuma noneho umugabo araza afata ku kaguru sinzi ahantu ngo bakora bakumva ko umutima ugitera ahita avuga ngo uriya mama byarangiye ndi kubireba uyu nteramwe yari imaze kumukubita iryo buye ubwo babana b'abavandimwe banjye bose bagiye bakurikiye mama interamwe ziba zirabahutse zibajyana inyuma mu cyobo cyari gihari batema bajugunya mu cyobo bose uko ari 5 bashiriramo njyewe rero ko nari hakurya ndaguma ndahagarara ko numvaga ndi gutengurwa ntazi ibintu biri kumbaho ya ntera hamwe ivuye kubiciraza ihiteza kumbwira ngo we ntago wari uri kumwe n'uriya mugore ndamubwira nti ntago uriya ni mama wanjye uriya ni umubyeyi wantoraguye mu bisheke inyacyonga aravuga ngo ngana n'abana be ngo ninze antware nuko aravuga ngo tungo nitoraguriye akana amaze kwica mama amaze kwica bene mama abarantwaye muri shitingi ye iyo ngeze ahangaha ndavuga ngo ujye ugira neza wigendere ineza uzayisanga imbere kandi uzakugirira umumaro ntago umuzi
na ba bandi tubana mu rugo badufasha imirimo ya buri munsi ujye umugirira neza ntago ubuzuzakurerera ntubuzuzakwita ku abo bantu papa yacumbikiye nibo baje bamenya ko mama bamaze kumwica mbwira umuntu waba ufite igikomere runaka ngo nakomere Yesu aracyomura inguma izina rya Yesu. Mbere yo kwivuga turabanza gushimira cyane muri uru rugo urukundo mudukunda iyo tuje tukongera tukagaruka tubona uburyo mudukunda kandi natwe turabakunda kuko iyo tuje hari byinshi twungukira hano bidufasha muri inzira ijya mu ijuru. By'umwihariko turashimira umubyeyi wacu nubwo atari hano ariko ndibwira dukurikiye apostle kuko adutekereza numubyeyi w'abantu benshi kandi koko afite ibyangombwa byose by'ububyeyi aho ari Imana imuha umugisha nago aba hano mu gusa niyari hanze aradukurikirana ndamushimira yenda tutarakomeza muri COVID madame wanjye yaratwite hanyuma aza kugira ikibazo gikomeye cyane biba ngombwa ko ajya kuba mu bitaro twabaye mu bitaro igihe kirenze ukwezi hafi n'igice hanyuma biza kugera hagati habaho total lockdown ariko umushumba wanjye yatugezeho ikintu cyantangaje afite ukuntu yatuvugishaga akadusengera hanyuma rwose akatuba hafi akaduha n'amagambo y'ibyiringiro nahise nibaza ndavuga umuntu uyoboye abantu bangana kuriya ariko agatekereza n'abahandi akatwitaho twese Imana imuha umugisha mu izina rya Yesu. Nitwa Bikorimana Loizi. Uyu ni umudamu wanjye yitwa Mahoro Liliane dutuye ku Gisozi hanyuma turubatse dufite abana bane dufite uko nje hano nzanarongeyeho cyangwa se Imana yaranyongereye Yesu ashimwe mbyara umwana wa mbere Ponce yaranumiye nza gutanga ubuhamya ngarutse nza mfite wa kabiri nanone ubwo nagarukaga nza mfite wa gatatu ubu mfite n'uwa kane. Ni imirimo y'Imana itangaje mu buhamya tugiye kuvuga. Imana ishimwe cyane, Imana irakora kandi Imana irakomeye cyane. Ni amashami ni ugushibuka gukomeye. Dufite abahungu babiri, dufite n'abakobwa babiri. Cyubahiro ni icy'Imana. Hanyuma arambwiye kubera ko ngiye gufata iminota turagabana ndafata 20 baduhaye iminota 45 itanu irashize ubwo nsigaje 20 nawe arabafite 20 kubera ko ari umubyeyi aracyari mubisi ntago yahagarara hano iminota 20 nta kibazo ahita ajya kwicarira reka suhuza abantu ajye kwicara araza umwanya ugezweho. Haleluya. Haleluya. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Murihangana mwumva ko ntari kuvuga neza ndanarwaye mfite ikibazo cy'amanjine ariko kubera ukuntu twubaha umushumba yabitubwiye nubwo nari ndwaye ndavuga ngo ntabwo twabura kuboneka aha hantu tuvuga imirimo y'Imana y'ibyo yakoze. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Hanyuma badusabye gutanga ubuhamya ariko kandi ijambo riri bwiganzemo ni ijambo ry'ibyiringiro kandi Imana irabana natwe mu izina rya Yesu. Ntabwo ari ubwa mbere ngiye kubutanga ariko ni ngombwa yuko uko umwaka utashye uko tugeze muri ibi bihe dushimira Imana ibyo bintu ntitukabirambirwe ntitukumve yuko twabivuze cyane ahubwo bishobotse twajya tubivuga cyane kugira ngo dukomeze dushimira Imana yacu.
ku giti cyanjye ntago mbirambirwa nta nubwo njya mbimenyera ahubwo uko mbivuze nsubizwa minege ejo hari umuntu twahoze tuganira arambira ati uko imyaka irushaho kugenda ishira ko ndi kumva uburemere muri njyewe bw'ibintu byambayeho muri genocide ndamubwira nange nuko nari kuko biremera uko birushaho kuremera niko ndushaho kumva imana yangiriye neza niko ndushaho kumva imana yakoze ibikomeye imana ihabwe icyubahiro reka tubanze dusome umurongo umwe ibice 14 muri Yobu turasoma n'umurongo wa 7 haranditse ngo erega hari ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera kigashibuka cyongera gushibuka kandi kikajya kigira amashami y'ibitontome Imana iduhana umugisha Jenoside yabaye mfite imyaka 11 iwacu ni mu karere ka Kamonyi mu murenge witwa Karama twavugutse turi abana 7 nyine ku babyeyi 2 papa na mama ariko muri iyo myaka nari mfite njya mbwira abantu tugira amahirwe yo kuganira ababwira ngo nabonye ibintu bikomeye bitari bikwiye ko mbonesha amaso yanjye nk'umwana ariko nta kintu kijya kiduca imbere ku busa buri Imana yarabikunze kuko yabonaga ko byari ngombwa Imana ibishimirwe genocide itangira mu byukuri ntago nababwira ngo nari ndi mukuru ngo nari nzi ubwenge bwo kumenya ikigiye kuba nta kintu twari tuzi twari abana bicaye aho ngaho barya nk'uko bisanzwe ababyeyi bafite ibyo bazi babona icyo ikigiye kubaho babona ubuzima ntabwo ariko twebwe turaho turi abana twikinira murumva ko twari benshi ariko ababyeyi bacu tukabona nta mutekano bafite kandi badafite n'ubushobozi bwo kudusobanurira ngo batubwire ikigiye kubaho kuko twari impinja mu by'ukuri njye nari umwana wa 4 inyuma yanjye hari abandi bana 3 mu by'ukuri twari batoya ku buryo batari kutwicaza nta nubwo bari kutwicaza ngo babone icyo batubwira cyane cyane ko nabo nta kintu bari bazi abenshi ntacyo bari bazi bumvaga ari ibi ntacyo bari bazi ntacyo bari bafite cyo kutubwira twari batoya ariko umunsi genocide itangira papa abona ko byarangiye nta yindi shwa aratwicaza uko twari 7 atwicaza imbere ye abwira mama ngo natugaburire aratugaburira arangije kutugaburira aratubaza ngo murahazi murabizi by'abana bamwe baravuga bati turahazi abandi bati ntiduhazi atabadahazi nibabongere baratwongera ariko nareba cyangwa se abana twari turi kumwe twareba papa umubyeyi wacu tukabona marira arimo kuza akanga kurira imbere y'abana ariko wareba ukabona insanuva ukabona hari ikintu kitagenda arangije aratubwira ati nibabongere baratwongera bamaze kutwongera nyine duhaze aravuga ati ubwo ngubwo byari byakomeye uhumva ukajya kumva nk'akaruru akakongera akagaceceka ukavuga uti numvisha umuntu uvuze induru donc ari ibintu biri aho ngaho bikiri fu turangije aratubwira ati ni murekereho mbabwire ati wowe abwira mushiki wanjye mukuru ati fata uyu ati nawe fata uyu ati nawe fata uyu nanjye ahita ambwira ati fatana na murumuna wawe twari abahungu 2 ati fatana na murumuna wawe ati buri mwana wese nareba haca areba hwajya yirwaneho kuko aka kanya tugiye gupfa ngirye ijambo papa yatubwiye ntago ryabaye ijambo ryatworoheye kuko mu kanya ko kubaza ngo tugiye gupfa kubera iki nyine yahise atubwira ati nimugende nta muntu wabajije ikibazo nyine ubwo mpita mfata murumuna wanjye numva ko tugiye gupfa utazi ngo tugiye kuzira iki utazi ngo habaye iki utazi ngo bigenze bite duhita dufata inzira turagenda murumva nk'abantu bakuru ntabwo byari ibintu byoroshye ntabwo ibintu byo muri genocide njya mbimenyera hari igihe njya mbwira umudamu nkambwira ariko ibintu nabonye hari igihe njya ntekereza ko ari ibintu hari narose bitabayeho kuko ni ibintu byari bikomeye mutekereze umubyeyi ubwira abana gutyo tugahita dutandukana gutyo nubwo duherukana
uko bamwishe nyine ntago ndi bubivuge mfite ubuhamya burebure kandi ndi bubivuge minota 20 twahuye n'ubuzima bugoye bukomeye cyane twahuye n'inzira itoroshye nabonye ibintu bikomeye rero na icyo gihe genocide yabaye ntaragera Kigali ari umuturage pe ari umuturage utazi Kigali ariko njye mbwira umugore wanjye we n'uwi Kigali ntambwira ni genocide y'i Kigali umenye itarabaye nk'iyo mu giturage iyo mu giturage yari mbi cyane harimo n'imvura na ibintu bibi ntago mbizi by'i Kigali b'i Kigali muzayamutubwira ukuntu byari bimeze ariko twebwe hari havanzemo n'ubuturage bikomeye cyane cyambwira ningwa namwe yari amasasa ariko twebwe yari imihoro ityaye bafite aho baryaza byabagira ibintu bibi cyane cyane ariko muri urwo rugendo rwose turashima Imana ko Imana yatugiriye neza by'umwihariko njyewe ndashima Imana ko yabanye nanjye ndajya mvuga ibintu byagiye binkoraho cyane byaje kuba bibi ku musozi twari twahungiyeho hanyuma biba ngombwa yuko bavuga bati rero abantu bakuru barashize ariko nimureke dufate abana twebwe aho twari turi bakundaga gufata cyane abana b'abahungu ndabyibuka icyo gihe bavuze bati bagiye kwica abana b'abahungu bahise batwambika amakanzu bahita batwambika amakanzu nanjye nambaye ikanzu nyine na murumuna wanjye narakayobe cyane nkumva nyine wewe rwo ukuntu uhindura ukumva wahita uba umukobwa ako kanya kumva wahita umukobwa ukashaka ukuntu wigira ikanzu ikagera hasi ariko ukagera ahantu bagahita bavuga bati ariko wowe nturi umuhungu ati nyamara uri umuhungu bagahita basara bagira gutyo ugahita utiru ibintu ntago byari byoroshye ariko Imana yatugiriye neza munsi umwe rero haza igitero simusiga ubwo ngubwo muri abo bana barindwi njye abo twari turi kumwe bari abana bane twari abana batanu abandi babiri bo ntabwo twari turi kumwe buri muntu wese yari yirwanyeho ndabyibuka mu gitondo cya kare hanyuze abantu hari utuntu ngenda nibuka uko imyaka igenda hanyuze abadamu barimo kwandika ngo abana bashaka gufashwa abana don abana b'abatutsi bashaka gufasha nuko tuvaho twari turi twihishe tujya kwiyandikisha twese turiyandikisha abana bose barishura kumbe wari umugambi wo kugira ngo bamenye aho abana bose bari abana bose icyo gihe bavugije ifirimbi baravuga ngo ihumure ngihumure ngabantu bose bihishe ngo cyane cyane ngabana ngo babuze ababyeyi ngo barabivuga baravuga ngo nibihishure baze tubashyire kuri liste hanyuma tujye kubafasha kubera ko twari dufite n'inzara nyinshi n'ihamuka ryinshi duhita twese tuva aho twari turi tujya kwiyandikisha abo bamama baratwandika badushyira kuri liste rwose nuko ntabyibuka neza ariko narindi kuri liste y'inyuma twari benshi cyane twari abana benshi bamaze kutwandika nuko tugiye kubona tubona ku mugoroba nka saa 11 baje kudukusanya baradukusanya nari ndi kumwe na bashiki banjye batatu na murumuna wanjye ubwo twari batanu tubona nyine umuntu aravuze ati nimuze ati namwe mwiyandikishije tugiye kubona tubona hari abandi bana bari inyuma n'abandi benshi tugiye kubona tubona tubaye nk'abana bageraga nko mu ijana turangije umuntu numva umuntu aravuze numva umuntu avuze ikintu cyo kwica sinacyumva neza ariko numva ko tugiye gupfa hanyuma ako kanya ababyeyi bari aho ngaho bagiri mu buhe batangira kurira ibintu byinshi batugose amacumu n'ibiki byose hanyuma ubwo buradufata akana twari twavaga indimwe ka bucura bw'iwacu kari gafite imyaka 2 n'amezi nk'atatu gutyo ni ka kana kari kakiga kuvuga kagira ubwoba ariko kubera twari tumaze n'iminsi tutarya karambwira kati ndashaka ibiryo kambwiye ngo ndashaka ibiryo mpita ngakubita gutya nk'uko wakubiceceka ndakubwira ceceka kahita gaceceka gafunga umunwa turangije baradushorera baratujyana kumbe bashatse icyobo kirekire bagiye kudushyiramo turagenda
tugeze ku mashuri hari amashuri twagezeho Imana iramvugisha numva ko ari Imana yamvugishije mu byukuri Yesu nashimwe Imana iravuga kandi Imana irakora abantu bahakana yuko Imana itavuga Imana iravuga numva umutima wanjye numva urambwiye ngo mugiye gupfa byanga bikunda nta ubwo baratubeshyaga ngo batujyanye Kabgayi bakatwereka imodoka yapfuye ikimodoka cyapfuye cyahantu basenye naho bishe tukabona kuko ni imodoka turi bugendemo ariko mu byukuri ari ahantu hari icyobo bagiye kudushyira umutima urambwira ngo hagaranda hagarara icyambwiye ko ari Imana nuko nahagaze muri abo bana ijana nkahagarara bose bakagenda bacaho nabica nizo nteramwe zose zicaho mbona nta muntu mbonye ndakomeza ndahagarara bageze muri metero nka 20 mita nisubirira inyuma ngiye mbaceka gutyo ariko ngeze hepfo aho nari mvuye abantu bamvugiriza induru barambwira batabandi bana bigira Kabgayi ati wowe uje kurushya abantu nuko mita numva ko ari byo nciye ibusamo ibusamo se abantu baracyumva icyo kinyarwanda nca ahantu mbona ko ndi bugere kuri ya modoka mbere kandi kuko ndahabatanga ariko ngira amakenga hari insina mba ndaho ngaho nicaramo uko nakagize amakenga bahageze mbona babwiye murumuna wanjye yitwaga Mutabazi baramubwira ngo fata ako kano kanage muri iki cyobo ako kana niko kari kari bucura bw'iwacu noneho atinya kugashyiramo ngiye kubona mbona bakubise gutya imiri ahita karekuriramo uwo mwanya bahita bamushyiramo nawe bahita bashyiramo n'abandi bana bana bavuze induru haba imiborogo myinshi aho narindi mbura ubwicara mbura ubuhagarara mbura aho ndeba numva ndimo gutitira nkabona nanjye barimo kundeba bana babamariramo barangije bafata ibibeto bakajya banagamo kugira ngo nyire bapfe nkajya numva mucyo aho narindi nkajya numva amajwi arava mucyo barimo kuvuza induru abana bavuza induru byari ibintu bikomeye kandi strategy bakoresheje bafasha abana banganaga nk'uwo mushiki wanjye muto abari bo babanzamo hasi abana batoya bibi bintu bibi nago nago matinda ekansimbuke abavandimwe banjye bose babanagamo icyakoze ku mugoroba hari abantu Imana yakoresheje bajya kuri icyo cyobo kureba ko hari abana bagihumeka by'amahirwe basanga hari abana bagihumeka bashyiramo ikiziriko murakizi se bashyiramo ikiziriko babakuramo ngize amahirwe havamo bashiki banjye babiri na murumuna wanjye ka kandi gatoya kuko kari uruhinja nyine iminja zahise zipfa murabyumva kasigayemo kari kapfuye ubwongo abaciyeho bavamo ariko bavamo barabateye ibyo bintu no kugira gute no gukuba mushiki wanjye yaravunitse agatuza teguka murumuna wanjye cyaramutemye kibeto akaguru asa n'ufite urusebe runini cyane bose bafite ibikomere havuyemo n'abandi bana icyo gihe ntabwo aribo bonyine bavuyemo nuko bavamo ngira ngo wenda tugiye kureba ukuntu tubigenza ducike ariko biranga nyuma y'iminsi mikeya interahamwe ziragaruka zimenya yuko hari abana bavuye mu cyobo ziraza zisanga ngewe ahubwo naracitse barangije baratubona baravuga bati rero bahita banunga urutoki bati wowe uranarushya ati wowe urarushya hari ukuntu ubwo hari ibintu byinshi nagiye nsimbuka muri Jenoside narirukaga nkagira gute mva duhuye baravuga bati we tumaze kumenya urarushya ibintu nk'ibyo baravuga bati nimuhitemo impfu aka kanya impfu batubwiye duhitamo ntabwo ndi buzivuge ni ibintu bibabaje ariko twaje guhitamo mu mpfu baduhitishijemo zigera muri enye twaje guhitamo urupfu rwo kunywa umuti witwa Tioda ntabwo mbizi niba abanyakigali bari bumenye ariko wumve ko ari umuti wica bakoreshaga uburyo muri izo mpfu zose imihoro impiri n'uwo muti waricaga baravuga bati uyu muti ni wo wica neza twumva yuko ari wo wica neza turawufata twari bane bashiki banjye babiri na murumuna wanjye bameze kwa kundi bavuye mu cyobo bahita bambwira ngo ngosha wowe bari wowe ubagabanya hanyuma mita bamutuntu turi bugabanye ndabagabanya ngabanyamo kane nyine ndangije buri muntu wese muhake nanjye mfata kanjye hanyuma ndababwira ati nimureke tunywe
mushiki wanje mukuru yari umurokore niwe warukijejwe iwacu niwe wari warakiriye Yesu angije avuga ati nubwo tugiye kunywa umuti interahamwe zikaba zituri ntabwo yavuze ngo interahamwe aba bantu bakaba baturi benda kutwica ariko nimureke mbanze nsenge kuko nziko ngomba kujya mu ijuru byanga bikunda arangije gusenga turanywa njye nanyweye numva ari ibisanzwe tumaze kuwonwa uradukeka tuvuze induru tubura umuntu dutakira barangije baragenda barangije baragenda baravuga ngo ubu ngubu byarangiye kandi koko byari birangiye bari bazi icyo bakoze nuko barangije babaragiye turangije dutangira urugendo nakwita urwo gupfa ukumva ko upfuye birangiye rwose tugira ngo aho turataka biranga turaribwa mu nda inyama zirashya turangije tubimirambo turasamba umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu njyewe sinzi ubutekereza iyo minsi itatu nta n'amazi nta n'ikijojoba cyageraga ku rurimi nta kantu na kamwe twari turyamye aho ngaho ariko Imana ishobora byose ngiye kumva numva nk'akayaga nk'akantu negura umutwe ndebye mbona abo tuvinde imwe ni imirambo iri aho ngaho ibintu byaciye hano amaso yaragiye urabyumva nawe ukuntu byari bimeze ndangije ndasodoka ndeguka nsa n'uwegamye ku ahantu hanyuma ngiye kubona mbona murumuna wanjye nawe aracyareba ariko bashiki banjye babiri bo bari bapfuye habura akuka gakeya ngiye kubona mbona akana gatoya kitwaga Olive kambabwira ikintu cyambabaje mu buzima bwanjye usibye Yesu ubundi nyuma ya jenoside hari abantu bari no gusara ako kana niko kakurikirwaga na bucura noneho tugiye kunywa iyo miti kanze kuwunywa noneho njyewe mita ndeba kuko kari akana nyine karabyanga akana nyine nako kari gafite imyaka nk'itatu n'igice karabyanga kabyanze ndavuga naho kugira ngo dupfe tugusige ku isi njyewe reka nkuguhe mita mufata ndawumuha kwa kundi uha umwana umuti nyine ndawumuha nyine kwa kundi uha umwana umuti yabyanze ugacurira mu bikarangira noneho agiye gupfa abonye negamye agira gutya ahita avuga mu izina ahita avuga ngo ari ngo wa muti wa mayuranyishe nyine avuga nk'umwana ariko n'ijwi ryagiye nta minota itatu yashize nahise mbona amaso agiye mpita mbona ijosi mpita mbona nari ntarabona umuntu wapfuye namubonye muri jenoside ariko apfuye nahise mbona yuko apfuye abaragiye apfuye icyo gihe ambwiye n'ayo magambo ntacyo yambwiye kuko nanjye nabonaga ndi gupfa ayo magambo yangizeho impact ikomeye nyuma ya jenoside hanyuma arapfa ntabwo njya muri byinshi iminota igiye gushira haza umugabo wihitiraga arambwira ati sha ati nanjye banyiciye umugore ati none ati umwana reka ngufashe tumuhambe aracukura akantu gatoya arataba kubona atabye nyine yabonaga ari ibintu bibabaje baramuhambye ndeba cyakoze yashyize sinzi aho yakuye umusambi ashyiramo aramuhamba interahamwe ziba zitubonye nsubira aho narindi nsanga wa mushiki wanjye nakurikiraga wo mupani kote ndamubwira ni rero njye numva mfite akabaraga sinzi ukuntu Imana yabigenje none ndabona interahamwe zije nireka njyewe nirukanke ninigendere ni kubera yuko ndabona baje kunyica ahita ambwira ati ahita azana ikiganza arakimpereza aramfata ahita ambwira ngo igendere arambwira ngo tuzahurira mu ijuru kuko njyewe ndumva ndi kugenda hanyuma ngiye rwose nko muri metero wa mugabo n'undi mukecuru wari uhari barambwira ngo ngwino mureke ihangane uhambe na mushiki wawe wundi nawe ahita apfa abaragiye ndeba hanyuma
tuba dusigaye turi babiri ngewe na murumuna wanje ya urumva hari yaranywe Tioda nawe ameze nabi afite yaraboze na hahandi kobera ko nta muntu wajyaga kwa muganga adashobora kugenda kururuka imana yakoze umurimo ukomeye hanyuma nawe aramuhamba arangije murumuna wanje mitamubwira ati ndagiye kuko inera hamwe twarangije guhamba wa kabiri inera hamwe zahageze mitamubwira ngo ndagiye sinzi ikintu nabaciye muri humye nsa n'uwirukanka nirukanse murumuna wanje arambona kuko atashoboraga kwiruka arambwira ahita by'ubuvandimwe ahita ambwira ati mukuru wanjye wambabare ntunsike mbabare ntunsike kubera ko nta yindi shuba nabonaga tugiye gupfa twese mbese nta kundi iryo jwi ndaryumva arakomeza aranarira cyane kuko atashoboraga kwiruka njye ndiruka mpita nihisha ahantu bahita bamufata baramufata baravuga nyine bavuga amagambo menshi ngo yanze kumwica Tioda ibiki n'ibiki birebire bahita bamujyana baramutema bamucamo ibice bibiri hanyuma bamunaga mu cyobo muri toilette ndaje mbabwira ukuntu nabimenye hanyuma bamunazemo bahita bagaruka kunshaka ku mahirwe makeya nanjye babarambonye bambonye bahita banyoshyoshya barambwira bati rero ubwo umuntu wambonye yari umuntu w'inshuti ya papa wabaye inshuti ya papa ahita ambwira ngo yongo shango ngo urakirukanka ngo ndashaka kukugirira neza atuzi ko murumuna wawe maze kumuha umuntu maze kumubonera uburyo butuma gikabwayi niho abantu bajyaga cyane hanyuma ahita ambwira ati nawe ngwino ngujyane bakujyane ngenda nzi ko ngiye kabwayi kumbe kubera ko yari inshuti ya papa yanze kwica yanze kutwica akaduha abantu uwo murumuna wanjye bamutemye atanze amafaranga 200 noneho ngiye njyanye njyewe tugezeyo arambwira ngo gumaha ngo nze nkubwire ngo hari umuntu tugiye kuvugana njye ngira ngo ni umuntu bagiye kuvugana koko nta kindi kintu ntekereza kumbe yagiye kuvugana na wa wundi wishe murumuna wanjye bagiye kunegosiya ibiciro hanyuma mugendaho mbona abantu baje baragwiriye benshi bamwe barira bavuga ibintu bitandukanye njye nibwira ko abo bantu ahubwo aribo bangirira nabi mpitamvuga ati reka nkurikire wa muntu aho agiye haciye mwegere kugira ngo batanyica bano bantu ngiye kugera nk'ahari nsanga bananiranywe ibiciro na wa muntu arimo kumubwira ati uri urama 300 ati uri urama 300 oya ati nawe ndaguha 200 ati numva baracirikanye nyine numva ati uri niho namenye yuko bamuciyemo ibice nyine numva byose barimo kubivuga bamunaze no muri iyo toilette yari iraho ndanyije mburaho njya ndavuga ati imana inyakire mpita njya mu gikari cy'uwo muntu wicaga nyine bahaga amafaranga ndagenda nifata mu maso gutya by'abana ndi mu gikari ndavuga ati mpfe ntareba ariko kubera ko imana ishobora byose yari ifiteho umugambi ngiye kubona baze kwemeranywa amafaranga bayemeranijwe baza kunshaka bagiye ahandi barambura noneho bakitotomba aho ndi nkumva ngiye kubabwira ngo ndi hano kuko nabonaga nawe ndi buhungire baraza bakajya baza muri icyo gikari bakazenguruka kandi ndimo nicyo kinyereka ko Imana yari ifite umugambi kuri njye ukomeye cyane finaruma barambuze aho hantu ndahaguma nifashe gutya ngeze ku mugoroba ndavuga ati nta yandi mahitamo reka nsohoke nsohotse mbacaho nca kuri uwo mugabo hari ibintu mu giturage murabyumva abantu bakuru hari ikawa murazizi mucaho yicaye ku ntebe ari kujonjora ikawa mbona ntambonye ndatambuka mbona ndahaciye iryo joro rya mbere ribi icyo gihe cyose mbabwira nari ntararya nari ntaranywa n'amazi yuzuye agapfundikizo nari narafatanye nari naracitse ibisebe mu muhogo hanyuma ndagenda ndeba ahantu njya ndicara
murumva kuntu naganaga nari umwana na nahantu nari nzi sinari ibyo gusenga ntishwi wumva ngo ndafite ijambo ryo kuvuga ariko ndangije ndavuga ngo nkwiriye kureba ahandi hantu njya nkava kuri uyu musozi Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane Imana yakoze akazi gakomeye mu buzima bwacu hari ijambo njya mvuga hari ijambo njya mbwira madamu nkamubwira ngo nge numva mfite intego nziza kandi numva mfite intego yo kuzaba intwari haba intwari y'Imana numva mfite intego yuko Imana itazicuza ko yansize kandi numva nzatwaza nkakomeza nkagerageza nkagera ku ntego nziza kubera ko Imana ikintu yakoze ntago ari ikintu cyoroshye nyuma ya jenoside najyaga nicara ubwo niho ngeze noneho niyo nicyo gihe cya mbere kibi kuruta cya jenoside kuko amahoro Inkotanyi zimaze kuza n'abantu bashubijwe mu byabo nibwo nagize umwijima nta muvandimwe mfite noneho najya kumva nkumva ndyamye nkumva ijwi rirambwiye nkumva nka wa mwana muto yarambwiye ati mpi ibiryo nkahita nibuka ko yapfuye ntamuhaye ibiryo kandi nta nibyo nari mfite ariko nkahita numva icyo kintu najya kubona nkabona wa wundi wa Tioda wamfashe mu nda turanyishe ndapfuye nishwe n'umutumaye nkajya kubona nkabona arasharampobiye ati wa muturanyishe najya kumva nkumva ijwi rya murumuna wanjye rimbwira ngo umukuru wanjye w'insiga nkumva naramusise ndateseka ariko ndashimira Imana Yesu ashimwe ntago ibintu byabaye hari abantu simbizi kuna abantu babitekereza ariko ni ibintu rimwe na rimwe byanga gukwirwa no mu mitwe yacu byanga gukwirwamo ariko kubera Imana ishobora byose turacyariho ubundi twagakwiye kuba turi abasazi ayo majwi aba yarangiza umusazi ayo majwi ubwayo aba yaranyishe ariko kubera Imana ishobora byose Imana yarabibonaga nyuma ya jenoside rwose nyuma y'amezi nk'abiri Imana niyo yanyibwire ngo jya mu rusengero ikoresheje umuntu njya mu rusengero ahantu mu rusengero ndakunda na hantu twakiriye nago nasuzugura mu nzu y'Imana na hantu twakiriye ntago nasuzugura na hantu twakiriye n'ahantu twabona ibyiringiro jenoside nayirangiye ntago twari dufite n'umuntu tubwira ngo komera jenoside yarangiye buri muntu wese noneho mu biturage warirwanagaho ndabyibuka duhunguka aho twatuye ahantu biciye papa ndaribona ikote rye bugakimbwa zamutabure ntagara amakabya nkuru tukajya kongera gushyiraho agataka noneho nta n'umuntu wakubwiraga ati komera agira gutikirika warirwarizaga nta n'umuntu ashoboraga kubwira ngo mfite amajwi ansura ariko ndashima Imana ko nari mfite Yesu Imana ishimwe cyane Imana yarakoze reka mpine urugendo rwanjye hari byinshi navuze ariko urugendo rwa mbere rubi muri jenoside ariko ikiruta byose iyo mpagaze uyu munsi mbwira Imana ndi umuririmbyi mu buzima busanzwe nkayibwira ngo numva mfite umwenda mwinshi cyane bitewe n'ibyo wankoreye ariko nzagerageza uko nshoboye hari abana twarokokanye bahise bafata imyanzuro mibi bo mu miryango yacu abandi b'inshuti bafata imyanzuro mibi bamwe ntibasubira mu rusengero abandi bajya mu matabi abandi bajya mu bintu bitandukanye nkababwira bakambwira batari ko wowe ahubwo wararindagiye nkababwira nyamara nta handi hantu dufite amakiriro
data imana niyo yonyine niyo yonyine yo kudufata ikatwigisha ubwo ndimo kubitaruka kuko iminota iragiye narokotse ndokotse nasanze mama nawe ariho noneho nawe yarazi ko twashize tugiye kubona tubona duhuriye ahantu aho kugira ngo yishime aba nk'umusazi hanyuma na mushiki wanjye mukuru wari imfura nsanga nawe yararokotse mu muryango w'abantu barindwi dusigara turi abana babiri na mama hanyuma icyo ngiye gusorezaho mama twabanye mu buzima bubi yabaye ikiragi neza akajya buri kintu avuga ariko Yesu yarakoze ekamarenge nagiye kwiga muri secondaire ari nko guterura icupa ukaryana ukarishyira mu ishuri ubwenge bwaravuye ku gihe nkirwana na ya majwi sinigeze mbu wanyuma nabaga nagiraga amanota asanzwe sinigeze nize secondaire yose ntashobora kuzana bilete ntashobora kuzana bilete ngo nyereke mama kuko yari umurwayi nduta imyaka itandatu yose apo narikocaga nkayireba nkishimira bikarangira twari turi no mu giturage nta miteti iraho ngawo ariko muri byose ndashima Imana yuko yahabaye reka ntaruke rero nsoze umuntu ibyo mvuze nibyo ntavuze ni ibintu bikomeye mu by'ukuri ntabwo watekereza ko uwo mwana muri iki gihe iyo abana banjye bari kureba televiziyo bagashyiramo imirwano abantu bakicana n'ibintu bibi uhita uhindura cyangwa ukababwira uti ibi bintu ni bibi kubireba ariko twebwe twabonye ibiruta ibyo nabonye imirambo n'imirambo n'amaraso n'abica nabonye umukecuru bamwica tureba baratubwira ngo bashangwe mwebwe nimutaye murarokotse baramwica bahera ahangaha barasatura batubwira bati nimuhagarare umurebe ntabwo wakwibwira ko ibyo bintu byatubayeho twari kuba abantu b'abagabo ngo tuba abagabo ngo dushake ngo tubyare tumenye gutunga ingo tumenye gufata abana ariko kubera imana yonyine yarabikoze Yesu nashimwe cyane iyo ngeze aha numva amarira menshi nkavuga ngo mana uri umugabo kubera ko nyuma y'ibyo byose imana yangize umuntu mbaye umuntu nza guhura n'uyu mugore ntekereza nanjye gushaka ntekereza gushaka turabipanga rwose biraba turakwa biremera dukora ubukwe biremera nkabona n'ukuri reka mbabwire ntago ari ukuvugira imbere nta muntu ngo wivuga amabi ariko nta mabi mfite ndubatse kandi nubatse neza pe mu bantu bafite urugo rubi nta n'urwo nzagira nta n'umuntu uzanyunga kuko tuzabaho mu mahoro Yesu nashimwe cyane ntago nari nzi ko nagera mu rugo ngo menye gutu nanjye ngo mbe umugabo ibintu mbishyire ku murongo bitewe n'ibyo canganyukirwa n'ibyo bintu bidakwirwa mu mutwe ariko kubera Yesu twamenye mbishyira ku murongo nkaba umugabo nkabona rwose ndi umugabo uhamye sibyo ra Yesu nashimwe cyane ni igitangaza gikomeye ubundi twagakwiye kuba tubarizwa muri zango zihora n'imivurungano zitumvikana zitumva ibintu kimwe kubera ibikomere kubera n'ibiki byose twazanye ariko kubera Yesu turikomeza tugakomera Yesu akaba hafi yacu nimugoroba Imana ishimwe ngeze aharyoshye kandi tugira ibyiringiro nimugoroba numvisha ijwi rimbwira ngo fata umugore wawe ku itariki ya mbere ku itariki zirindwi ari ibintu bikomeye biba ibintu bikomeye cyane mu mitima y'abanyarwanda buriya abantu bamwe ntimubizi ariko biba byabaye umwijima ariko ejo Imana yankoreye ikintu kidasanzwe ijwi ryarambwiye ngo fata umugore wa musokane
numva rirabimbwiye ubwo twiriwe mu mwijima tugira gute ariko mu kagoroba numva ijwi rirabimbwiye ndabitekereza namubwiye ni rero karaba nkwereke twigendere turagenda tujya ahantu heza turicara tubona ahantu hafunguye ndanje ndamubwiye ndashaka ko dukomera ndashaka ko tuvuga imana ndamubwira nti reka nkubwire aragiye kubibibwira ndamubwira nti ndabizi ko ntabaso we ntananye nagira ntaci ndamubwira nariko nda sinshobora kuba so sinshobora kuba mama wawe ariko mpagaza ahantu hakomeye cyane ndamubwira nti humura turi kumwe ndamubwira nti komera nimva ninzaguhoza amarira niko nawe uzajya uyahoza niko bimeze Yesu ashimwe cyane turishima turanezerwa ndamubwira nti kandi nitura twubatse urugo rwiza rurimo ibintu byose by'urugo nta kintu tubuze pe nta kintu tubuze kubera data wo mu ijuru ndamubwira nti tuzabibamo neza ni kandi tugira intego yo kubaka igisekuru cyiza kiramye imana gifite kiramye gifite igisobanuro gikomeye cyane kandi kubera imana tuzabigeraho ntago ndamubwira ni urugo rwacu ntiruzabamo amakimbirane ahubwo dusengere abayafite birababaje kuba mwarabayeho gutyo muri uwo muruho wose kuba yarabayeho nk'uko agiye kubabwira nanjye hanyuma twagera mu rugo twajya kuruhuka kugira ngo turuhuke twongera tugahura n'ibintu nk'ibyo ngibyo by'amakimbirane n'ibiki ndamubwira ni reka nkubwire nti nta makimbirane azazi wacu ahubwo tuzubaka ikintu gikomeye cyane gishyashya kubera imana yacu nsoza ndumva akanya kanjye kambanye gake apostol ntashobora kuzanyumva cyangwa n'abandi bafatanije bazongere bantumire mvuga imana kamwe umudamu nawe avuge iyo atangiye kuvuga ubuhamya ntabwo ntago ajya apfa gusoza njyewe ntago njya amenyera ibyamubayeho kuko twamenyanye mu 2002 aza kuntereta yabanje kumpa ubuhamya arabanza arabinyibwira ubwo ibyo atavuze nibyo byinshi icyo gihe urumva byari bikiri na bibisi yambwiye ibintu byinshi ngiraho numva birindenze ubwenge njye nkajye numva nta kintu nabonye kandi nanjye naragezweho n'ingaruka kuba tanzi nitwa Liliane w'amahoro navutse mu muryango w'abana batandatu nari umwana wa kane hanyuma njyewe ndavuga duke kuko amasaha yagiye tuzagaruka mu gihe cya jenoside nari mfite imyaka naburaga ukwezi kumwe ngo nuzuze imyaka 8 ibyabaye nibuka ko mu ijoro papa yaraje aratubwira ngo umubyeyi yapfuye atwambika imyenda myinshi ko twajyaga turara twambaye nyine nk'abana noneho atwambika imyenda myinshi aravuga ngo dushobora guhunga mu ijoro mu gitondo habyutse imvura nyinshi cyane icyo gihe baravuga ngo kugira ngo dushobore guhunga bateka ibijumba ndabyibuka babishyize mu mufuka baravuga ngo nibyo biri bumare bizatumaza iminsi ariko mbere yaho gato umwana wacu nawe yari afite mu kigero nk'icyuwi wabo yari yaravukanye imirishyi hano mu maso ibintu bimeze nk'amaraso nkajya nkunda kubaza mama kubera icyo umwana ameze gutya akakunda kumbwira nka 11 z'umugoroba akambwira ngo reba hejuru akambwira ngo ariya ni amaraso y'abanyarwanda agiye kuzameneka ariko njye simenye ibintu ambwiye ngo rega mu gihe kiri imbere ngo bazatugandagura sinumve ibintu ari kumbwira ko sinabishyikira urumva kubwira umwana w'imyaka 7 hafi 8 ngo ntago narinzi ibyo ari kuvuga icyo gihe rero baratubwira ngo duhunge atubwira ahantu twagombaga kujya mbona barafunze mbona badushoreye turagenda hari nko mu masaha 7-8 imvura ihitutse mbona turagiye tujya hafi muri bene wabo na mama turahabaye ku munsi wa mbere wa kabiri sinibuka iminsi neza urumva njye ntago nari nabyibukaga
undi munsi ngiye kumva numva mama aratubwiye ngo papa wanyu bamaze kumwica kumbe yaragiye haciye iminsi agaruka mu rugo kudushakira imyenda yo kwambara kuko ntayo twari twajyanye ageze mu nzira ahura n'abamuhigaga baramwisha we baravuze ngo baramubambye ku giti cya ipapayi mu gasantre k'ahantu bita kuri gare mvuka hano hakurya imasoro niho baramwishe barangije bari bariho bamubamba nabibwiye n'undi muvandimwe muri famiye uko yamuciyeho tugumana na mama tukomaza guhungana nabwo bwari ubuzima butoroshye hanyuma igihe kiza kugera duhungira ahantu mu kiliziya ahantu bitaga igishaka kuba hazi twaraharaye iryo joro hari indirimbo niyo bayiririmbye mu rusengero numva ivuga ngo uko wayoboye abisiraheli ukabambutsa yanyanje itukura ukabageza ikanani mana utuyobore naho nayimenye niyo mama yarayaririmba yari umumama munini utari muremure cyane mama yararirimba iyo ndirimbo turi muri iyo kiliziya sinari nzi ukuntu abantu buzura umwuka najya kumva nkuba n'abantu bari kuvuga ibintu bari kuvuga indimi abandi bavuga amashapure twaraye dusenga iryo joro hanyuma mu gitondo mama arabyuka aragenda tugurira amata twari dushonje mu rugendo twakoze mbere yaho inzara yaratwishe ajya gushaka ahantu tugurira ibyo kurya turabibura abona inyanya dusanga inzu yuzuyemo inyanya nyinshi aragenda tugurira inyanya n'umunyu kuko yari yahunganye abana benshi bo kuri ku musozi wacu adukorera twicaza tugaburira izo nyanya turongera dukomeza urugendo muri iyo rero muri iyo kiliziya nihuse bwarakeye mu gitondo kuko yari afite amafaranga atugurira amata yabwiye interahamwe aravuga ngo ndabaha amafaranga mpa amata mpa abana aduha amata tumaze kunywa turavuga ko twari hafi nkaho ari hafi y'iwacu aravuga ngo reka duce inzira y'umuhanda tugende hakiri kare hanyuma tugere mu bice by'iwacu turasanga nta kibazo noneho njyewe ntago najyaga ngendera umujyi umwe na mama n'abana b'iwacu babaga bari mu muhanda nkaho bagenda njye nkambuka umuhanda nkajya hakurya nahoraga mucunga sinzi ibintu byari byaramfashe nagenderaga hakurya y'umuhanda kuko uko twageraga kuri bariyeri bashaka kumusigarana ariko ubwo bugufi bwa mama n'ubunini bwe bwaramurokoraga akababwira ati njye ntago ndi umutotsikazi akavuga ati uyu muntu akababwira ngo njyewe ngo nduwe ibyumba akababwira bakamurekura njyewe nkacungira hafi kuko nabonye ukuntu bagiye bashaka kumwica kenshi abana b'iwacu bahitaga bamukurikira njyewe rero nkajya hakurya y'umuhanda icyo gitondo rero twaramanutse uwo muhanda tugera ahantu bahitaga ngo ni kuri CND kuri iyo CND naho biciraga abantu hanyuma bahageze urumva mama yaje mu ba mbere ahita ahasanga impunzi zaho ziza zabaga zari zaravuye za byumba zabaga mu ngo ariko barabashyize mu nkambi aho hantu hari harimo abantu papa yari yaracumbikiye nabo barabakuye mu ngo barabajyanye muri iyo nkambi mu kuza kwa mama hari harimo umumama umwe abaramubonye noneho mama baramwanjamye batangira kumukubita kwa kugenda hakurya kwanjye ba bana bose baza bamusanze mama batangira kumukubita ndi kubireba baramukubita bamukubita bari bafite impirini n'imihoro baramukubita amaze kunegekara agwa yunamye akubita inda hasi none kuko yari amaze gucika intege bahita bazana ibuye rinini cyane ano mabuye bubakisha bari mukubita hano ahita yuma noneho umugabo araza afata ku kaguru sinzi ahantu ngo bakora bakumva ko umutima ugitera ahita avuga ngo uriya mama byarangiye ndi kubireba interahamwe yari imaze kumukubita iryo buye ubwo babana b'abavandimwe banjye bose bagiye bakurikiye mama interahamwe ziba zirabahutse zibajyana inyuma mu cyobo cyari gihari batema bajugunya mu cyobo bose uko ari batanu bashiriramo njyewe rero ko nari hakurya
ndaguma ndahagarara ko numvaga ndi gutengurwa ntazi ibintu biri kumbaho ya ntera hamwe ivuye kubiciraza ihiteza kumbwira ngo we ntago ruri kumwe nuriya mugore ndamubwira nti ntago ari mama wanje uriya no umubyeyi wantoraguye mu bisheke inyacyonga aravuga ngo ngana nabana be ngo ninze antware nuko aravuga ngo apo ngo nitoraguri yakana amaze kwica mama amaze kwica bene mama abarantwaye muri shitingi iyo ngeze ahanga handa avuga ngo uje ugira neza wigendere ineza uzayisanga imbere kandi uzakugirira umumaro ntago umuzi nababandi tubana mu rugo badufasha imirimo ya buri munsi uje umugirira neza ntago ubuzuzakurerera ntubuzuzakwita ku abo bantu papa yacumbikiye nibo baje bamenya ko mama bamaze kumwica abo bagabo baravuga ngo uyu mupapa yaraducumbikiye abantu bose batwanze reka tujye gushaka akana ke karokotse biruka inkambi yose bashaka akana karokotse baza kugera muri iyo shitingi nari nababeshye ndababwira ngo amazi iminsi itatu ntarya banga kumpa ibiryo barangije ngiye kumva numva abagabo hanze barimo baraburana ngo ndashaka umwana uri hano nagiye nsimbuka ibintu byinshi kubera igihe hanyuma aravuga ngo sohoka ndasohoka ngeze hanze uwo mugabo wari wantoraguye w'intera hamwe aravuga ngo uragumana nanjye cyangwa urajyana n'uyu mugabo uje kugufata ndamubwira nti wese inkuze dayiro maze no kwica mama ndajyana n'uyu nguyu nzi mba nivuyemo kandi namubeshye wa mugabo kubera ukuntu yari yarakaye ahita mfata ukuboko turagenda ubwo njyana n'uwo mugabo wabaga iwacu ikibazo sinzi n'amazina yabo sinyibuka tubatangiye guhungana gutyo niwe wantwaye arampungana kubera yarazi ubuzima iwacu twari tubayemo hari ubuzima nize kubaho nyuma ya jenoside ntago nari nzi ubuzima bubi ko papa wanjye yakoraga hano muri mu baseriziyani muri Don Bosco twari tubayeho ubuzima bwiza ntago nari nzi ubuzima bubi sinari nzi kuburara sinari nzi kubwirirwa sinari nzi kwambara ibirenge icyo ari cyo banangiye ubwo buzima hanyuma umugabo arampungana kuza kugera tugeze Kicukiro mpura n'undi muvandimwe wo kwa data wacu uwo mugabo arambwira ngo rero urabona ko igihugu cyafashwe ubwo inkotanyi zari ziri hano Kicukiro kuri eto aravuga ngo igihugu cyafashwe ngo ngengiye muri Zaire ngo Imana nibishaka tuzongera tubonane ngo akira mwene wanyu ansigira uwo mukuru wanjye wo kwa data wacu mba ntangira urwo rugendo turahungana ariko nari meze nka karadiyo iyo wambazaga ngo kuko ibintu byo ku musozi wacu nari mbizi wambazaga ijambo rimwe nkakubwira yose akagenda nkubita umunwa ngo ciceka ciceka kuko numvaga ibintu byarambanye byinshi nkajye mbivuga kugira ngo nyine kuko numvaga niyo naryamaga najyaga kumva nkabona ndimo ndabibona bararaga bansaguye imiti hari ibyatsi binuka bajyaga baca bakabinsegura nararaga mbona ibintu nkarara mbona udukecuru nkarara mbona twabonye ibintu bibi nagiye mbisimbuka kubera umwanya igihe kiza kugera tujya mu nkambi tugaruka mu buzima busanzwe hari ikintu cyanejeje twahuye n'abasirikare b'inkotanyi kuko njye najyaga mbabona hano kuri CND twahacaga tugiye ku kazi kwa papa yari yambaye igitenge mu ijosi kijya gusa nka nk'iri bara Imana ibahe umugisha bakoze akazi gakomeye nababonye ndi kumwe n'uwo mukuru wanjye akajya ambwira ngo bariya ni inkotanyi kuko yari abazi twari dufite abantu bamwe muri famiye bari barimo turumva turishimye ariko dukomeza urugendo tuva aho twari turi batujyana mu nkambi nitwe twabayoboye nge na mukuru wanjye kuko barabajije ngo abantu twagenze urugendo runini tuza muri Stade Amahoro baravuga ngo abantu bava kuri Stade kugera Indera ninde muntu hazi kuko nari ndi mu kwe turi mu nkambi ya Ndera mukuru wanjye kubera ko hari iwacu arabwira ngo ndahazi nshimishwa rero no kuba turi kumwe n'abo bantu tugera aho ngaho turahabaye tuza kugaruka mu buzima busanzwe nari mfite ibikomere bibiri icya mbere nari mfite igikomere cy'uko nta babyeyi ngira
ariko nkabona hari abantu benshi tubihurireho nkumva nibyo nkiyakira ikintu cyari cyarangoye kwakira no kutagira umuvandimwe nshaka kubwira umuntu ufite umubyeyi ufite umuvandimwe ujye umukunda niba uzi ko munangana uyu munsi usaba Imana iguhe urukundo ukunda umuvandimwe wawe kuko ni ikintu cy'agaciro twe tutabagira nitwe tubizi uzi kubaho iyo uri umudamu cyangwa se mbyumva ubundi umudamu hari igihe ukenera umuvandimwe ngo umubwire utuntu twagushimishije cyangwa umubwire ibyakubabaje cyangwa umubwire uti mfite pati mu rugo ngo inumfashe nkabona nari nkeneye umuvandimwe twonserimwe njya mbibona iyo mushiki we yaje aba mu ntara ari bebeza nkavuga nako kuki ntagira umuvandimwe ari bebeza kipfusha mama we turabana mu rugo hari igihe ataha nkabona ari kuvuga ngo mama Yesu nkumva ni ibintu ntazi ubu rero twarabihindiye kugira ngo atazajya nkomeretsa tukamwita kecuru ariko nshaka kuvuga ngo umuntu ufite umubyeyi ufite umuvandimwe na amukomereho kuko n'uw'agaciro igihe cyaje kugera rero Imana ingirira neza njya mu ishuri ndiga birakunda nazamutse ndi umuhanga ngeze mu wa gatanu primaire ntangira kumenya ko ntagira ababyeyi ntangira kugemenya ko ntagira abavandimwe nibwo byaje nkabona abandi bana ba mama wabo baje kubasura ku ishuri ntangira kwitekerezaho ntangira kugenda nsubira inyuma bimviramo gutsindwa ikizamini cya leta ngira amahirwe njya muri secondaire ndakomeza faje iraturihira abantu bagize igitekerezo cyo kurihira abanyeshuri Imana ibahe umugisha kuko hari igihe nibaza ngo iyo tutagira farije twari kwiga gute turiga ni naho namenyaniye nawe kuko njya kwiga mu wa kabiri secondaire niho twahuriye uyu mugabo mureba yari muto nawe icyo gihe ariko yambereye umuntu ntashobora kubasobanurira yambereye tante yambereye mama yambereye igisobanuro ntashobora kubabwira yakundaga kunyicaza akambwira ngo icara nguhane ndi nyogosenge akangira inama akambwira ngo umwana w'umukobwa yitwara atya urumva nari ntaramenya Imana ariko nari mfite principe ivuga ngo sinziyandarika sinzigira ikirara batazavuga ngo akana kagasasira kasigaye kabaye ikirara sinari nagakizwa ngo mvuge ngo ndatinya Imana ahubwo nkahora ndwana ku izina rya data ngo ritaza papa tazanga yahwari nkahora nitwararitse noneho usibye muri iyi minsi nabyaye nyine tayi gapfa ariko naragakobwa keza abagabo bashuka byoroshye abahungu bangeraho byoroshye noneho bagashaka kwinjirira muri bwa buzima mbayeho bagashaka kwinjirira muri bwa bukene nari mfite ntafite ikintu na kimwe n'abo twabanaga ntacyo bari banyimye ko ntibari bagifite bagashaka kwinjiriraho ariko ndavuga ngo no ntago nziyandarika ababyeyi banjye batazababara nza kugira umugisha Yesu aranyihishurira ndamumenya ngeze imbere yaranduhura nahoranaga agahinda ko kutagira umuvandimwe nabaga reka mbabwire nari nzi ko nta wundi muntu numvaga ari njye w'Imana yigirijeho nkana kunsiga njyenyine ariko naje gusanga turi benshi ndabizi ko na hano bahari ariko ntabwo turi twenyine Imana yatugiriye neza Imana yaraturokoye kugira ngo tugire umumaro mu gihe gisa nk'iki kandi ndashima Imana ubu ngubu nuko naje ndwaye ubundi mpora nseka ntushobora no kubona ko mbabaye hari no ku ishuri bari bazi ko ndi umwana w'umugikire bazaga no kunshakaho ibisubizo kugira ngo barebe ko kubabonaga ndi umwana usobanutse kumba imibabaro yaranyisha ariko ngeze imbere y'Imana ngeze mu nzu y'Imana ndaruhuka ndashimira Imana rero ko nize nkiga secondaire nka kaminuza nayo ndayirangiza Imana impa umugisha w'umuryango ndongera ndiyubaka uyu munsi wa none ndi umubyeyi ndashimira Yesu wakoze ibyo ndashimira abantu baturokoye batanze ubuzima bwabo kugira ngo tubeho reka mbabwire nuhura
n'umubyeyi wabuze aba abe ukabonahura n'umwana w'imfubyi ujye ukora uko ushoboye umubwire ijambo ryiza buriya mu bintu twabuze twabuze abantu batubwira amagambo meza niyo umuntu abikubwiye urikanga akavuga ngo cyore cyo uyu muntu ambwiye gutya n'icyo nshakaho kubera ko hari ubuzima twakuriyemo tubona hari ibindi badushakaho ujye wihangana ubwire umuntu ijambo ryiza kuko riraruhura dutangiye kwibebeza dukuze kuko turi bato ntitwabibonye niyo mpamvu iyo umubyeyi aje tuje hanga umushumba mukuru yaduhamagara turavuga ngo uriya mubyeyi yaduhaye inseko nziza yaratwakiriye yaratwishimiye yaduteze amatwi nk'ababyeyi bari hano ndabasaba kugira ngo n'abakuru bakeneye ababatega amatwi kuko ababyeyi bacu bari bahuri bakuru kiriya gihe babonye ibintu bikomeye nge nari umwana n'uyu munsi biragaruka ariko abakuru bari bari babonye ibintu bikomeye rero Imana ibahe umugisha turashima Yesu waturokoye turashima Yesu wadufashe akatugira abo turi bu uyu munsi wa none kugira ngo tubashe kuba uyu munsi tubabwira ibihari ijambo nkimenyikizwa Imana yampaye ryo muri Zaburi 32 umurongo w'8 rivuga ngo nzakwigisha nkwereka inzira unyura nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho Imana ishimwe ndabashimira Imana ko yanyoboye muri iryo jambo nabo nabinyobeye n'uyu munsi wa none mukuba ku rugo mu mibanire yanjye n'umutware mu mibanire yanjye n'abana mu mibanire yanjye kuko mfite umuryango munini njya kubwira Yesu ngo ongera unyigishe haraho byageraga byamara kunyobera nkamubwira nti ntuzanteza abantu ni wewe wanyigiriye inama ni wewe wanganirije ntuzagira umuntu ujya kundegera nubona bikuyobeye ujya kubwira Yesu ngo wa mugore wampaye yananiye ndashima Yesu rero ko yakomeje kumufasha aho abona bitagenda nkagenda nkabwira Yesu ngo ntabara Yesu akangira inama akanyigisha ndasoje rero ndabashimiye mbwira umuntu waba ufite igikomere runaka ngo nakomere Yesu aracyomora inguma Imana ibahe umugisha Yes mugusoza ubu buhamya mu cyubahiro cyanyu nagira ngo tubasabe muhaguruke dusengere abanyarwanda muri rusange cyane cyane abarokotse genocide yakorewe abatutsi ntago byoroshye muri iki gihe wowe wagize amahirwe Imana iguha agakiza ubasha gukomera ufite n'ukuntu bigenza ariko hari umuntu hari umuntu udashobora no gusohoka uyu munsi ngewe hari uwo nzi itariki zirindwi zigeza itarwara umugongo akirashize nk'ukwezi kandi ntago ari ibintu yikora ni ibintu bimubaho hari n'abandi barira gusa hari n'abandi bafite abantu bafite ibikomere byinshi nimureke dufate umwanya mutoya hanyuma abo bantu tubaragize Imana Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Data mu izina rya Yesu turagushimiye kukudukunda urukundo rwawe ruratugaragariza ku manywa na nijoro n'impamvu turahanga hano kubera urukundo rwawe Abanyarwanda twahuye n'ibintu bikomeye twarimo dutambutsa ubuhamya bw'imirimo itangaje wakoze twahuye n'ibituvuna duhura n'ibitubabaza duhura n'ibitugora twicuwe ababyeyi twicirwa abavandimwe tubura ba data wacu tubura ba mama wacu tubura ba masenge tubura bo duhamagara ariko waraserutse nk'intwari turakubona izina ryawe nirihabwa icyubahiro twarakubonye ku manywa twarakubonye nijoro umwijima ubuditse twarakubonye nta byiringiro byo kubaho twari dufite ineza yawe turayibona duhagaze aha rero tuvuga imirimo itangaje wakoze watwomoye inguma njya nibuka ukuntu nahoranaga agahinda ku mutima n'umubabaro ariko gihe kimwe urambwira ngo humura mu gihe kiri imbere bazakwituhiriwe ndagushimiye ko nta jambo uvuga ngo rihere warabikoze ndagushimye Kristo dusengeye bene wacu dusengeye bene data bari hafi na kure turabasengeye kugira ngo mwami
ubagirire neza ubakomeze imitima ni wowe ugira ihumure ryose ni wowe ubasha guhumuriza abanyarwanda ni wowe ubasha guhumuriza buri umwe wese wakomeretse mwami turasenze kugira ngo ubwiza bwawe icyubahiro cyawe abari cyo kigaragara turasengera abavandimwe bacu bose kugira ngo bakomeze imfubyi zikomeze mwami turasengera ababyeyi batagifite abana batagifite abatware babo ubakomereze mu buntu bwawe dusengera igihugu cyacu muri rusange kugira ngo ukomeze urinde u Rwanda n'abanyarwanda komeze urinde ubuyobozi bw'igihugu cyacu igihugu cyacu gihumugisha komeze gihundagazeho umugisha wawe twebwe twese dukomeze tugirira umugisha imbere yawe urakoze mana umugisha wa bene data baturaritse kandi ukomeze guha umugisha bari hafi na kure buri wese uko akwifuza kubone cyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu amen.